Ekipe ya APR FC kabisa ikaba igiye kumanura rutahizamu karabutaka kabisa, umwataka ukomeye cyane. Nibiba byakunda kabisa, ngiye kubabwira se bihagaze bite, se bimeze bite. Ni umwataka ukomeye cyane ukinira ekipe y'igihugu kabisa, ukomeye cyane. Tugiye kureba mwese bimeze bite. APR FC birashoboka ko yamuzana, byaba ari amahirwe menshi cyane. APR FC irashaka umwataka wo kugira ngo uriya musore Tuyisenge Arsene kabisa abashe kuba yajya asimbura. APR FC irashaka umwataka false 9, nimero 9 ukomeye cyane. Barashaka umwataka ufite uburyo nka butatu kabisa ashobora gutsindamo, umwataka ushobora gutsindisha umutwe, umwataka ushobora gucenga kabisa one on one, akaba yacenga, akaba yadiribura, umwataka ushobora gupressinga kabisa. APR FC ikaba iri mu biganiro rero n'umwataka ukomeye cyane. Ariko twikomereze neza cyane. Reka amanze bifurize kugira igihe ibihe byiza cyane n'umwaka mushya muhire tuzaba twinjiramo muri iyi minsi y'imbere. Ndabashishikariza kuba mwakanda subscribe rwose, twese twifatanye hamwe kabisa. Iyi video tuyikande subscribe, turese ngo biragenda bite. Reka turi gutinda mu bintu by'amakona kabisa, twikomereze. Ndagiye babwire ngo APR FC iri guhangana n'ikipe ya Yanga, uri uyu mwataka ukomeye cyane w'umugande kabisa, ukinira ekipe y'igihugu y'Ubugande kabisa. Umwataka ni Fahadi Bayo kabisa, niyo mazina yombi kabisa, Fahadi Bayo Azizi kabisa. Ngira ngo uyu ni umwataka ukomeye cyane w'umugande rwose. Ariko APR FC iri mu biganiro n'uyu musore. Ariko ekipe ya Yanga, nyuma y'uko yabonye ko muri iyi minsi imeze nabi cyane, kandi bamwe mu ba false nine bayo cyangwa se ba nimero 9 batari kureponda neza kabisa, APR FC mu gihe yarimo iganira n'uyu mukinnyi ukomeye cyane w'umugande, Yanga nayo kabisa yabashe kuba yateraho ikirenge. Ariko APR FC ntabwo irava ku bintu, ubona ko rwose APR FC iracyapushinga ngo irebe ko yabona umuwinger, cyangwa se n'ubundi nk'ibisanzwe APR FC muri iyi gahunda yari ifite nuko batarakora inama ngo babisesengure neza, ngo babisoze. Bamwe mu bayobozi bari bafite gahunda yo kuzana abawinger babiri na nimero 9. Ubundi ubuyobozi bwa APR FC bwegeye umutoza Ntwaza ati: "Se kugira ngo wirukankane na Rayon Sport imeze gutya, Rayon Sport icyaye gutya?" Ntwaza ati: "Se ukeneye iki wowe Darko Novic, ukeneye iki kugira ngo ube wabasha kunyura muri shampiyona neza, nta bintu byo kuvuga ngo shampiyona biranze cyangwa se biragoranye?" Umutoza Darko Novic arabwira ati: "Njyewe nkeneye ko mumanza kunkoreramo abakinnyi batandatu nk'ibisanzwe." Abakiriya, abantu mwese murabizi ko APR FC yagerageje kwegera bamwe bakinnyi ngo babe batandukana, ariko bamwe rwose byaragoranye, baba bashaka umushahara wose imbumba amezi yose, kandi uba usanga barasinye igihe kirekire kandi banahembwa amafaranga menshi cyane. Umutoza Darko Novic arabwira ati: "Mumanze munkuriyemo aba bakinnyi, nibishoboka bankuriremo rwose simba mfite muri plan zanjye." Arabwira ati: "Rero bimwe mu bintu byamfasha gutwara igikombe hano mu Rwanda kabisa," arabwira ati: "Murabona ko ekipe duhanganye kabisa imeze neza cyane, biradusaba kuba twakoresha imbaraga zitandukanye nyinshi cyane." Arabwira ati: "Icya mbere ni uko dukeneye bamwe mu bakinnyi bose." Hari avuga ati: "Hari imyanya rwose nkeneyemo abakinnyi kugira ngo numve ko nekanye kabisa, isaha n'isaha igitego cyaboneka." Nibwo baje kuba bakwegereye umugande kabisa, Fadi Bayo Aziz kabisa, bakaba bari mu biganiro. APR FC mu biganiro n'abakinnyi batandukanye benshi cyane, benshi cyane. APR FC fesinga ko aho byakunda kabisa, bakareba profile, bakareba uburyo akina, bakareba iki n'iki, aribwo.